Amagugu ntabwo yaryiteza kuko azi ubwenge. Rero ndabanezerewe, numvaga ibyo ari byo byose nk'uko banyakiriye n'ubundi nanjye nabakiriye. Imana ishimwe cyane, haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nta Muyuda nta n'Umugiriki mu rugo kwa Data. Hano rero turi abana b'iki? B'Imana, haleluya. Reka babwire ngo murasa neza. Ibyo, murasa neza, ariko reka muse neza ni uko n'umunsi turimo nawo usa neza. Yego, ikindi ni ukuvuga ngo ahangaha hari kureba nabi. Ha. Hari iki? Couple. Nanjye nakagombye kuba naje nikwije, urabona hakurya ibintu bimeze neza. Hari ama couple ubundi nemera. Urumva? N'uwambwira ati jya kuri televiziyo, nkaba nahita nkora urutonde. Ariko noneho ndetse kawe muri aka kanya nanjye kugira ngo mwumve ko mutaza kunkubita ubusambo, ni kuko hari umuntu wasize ubundi ahantu Eva na chéri we ahantu bari, iyo mpari mba numva nisanzuye. Rero mbwiye madamu, ndamubwira ngo ngiye mu kwasi, arambwira ati mama uyoza ko ntazi agataha, tuba duhise dukomerezaho. Yarangije ndamubwira ngo gatahane igihe cyo kugenda. Rero nagira ngo n'ubundi twicaye aha ngaha twongere tukabigisha, noneho mpite mbabwira ribi ikintu kiduhuza aha ngaha. Bari abantu baryaye baragize kurya bakitaye, twebwe ubu nta muntu ugikora igiterane ngo uhite ubagaburira, nibakamubwira bahita barya. Akigendera. Nta bantu bagikunda igisimba, kandi aha turaza gusirimba, turaza kuvuga Imana, tuvuge Imana sege. Rero ni ukuvuga ngo nanezerewe cyane ko hano mfite abageni b'uduhinja kandi tw'impanga. Ndaza kuba mbitondesheje, ariko mbere kuri mukuru wanjye hano cyangwa murumuna wanjye, noneho atangire kwibwira, hanyuma niturangiza. Karibu. Yesu ashimwe. Amazina ni Uwiringiyimana Evariste, umudamu umwe w'isezerano n'abana benshi, nkaba ndi inshuti kuri uyu muryango. Imana iduhane umugisha. Amen. Madamu we natugejeje ko nawe ndabona hashize iminsi mike yari Sekawe. Sekawe, okay. Sekawe, Nyakawe, Nyakawe ni akana, mama we ni Nyakawe. Nyakawere ni akana, Nakawere ni mama we. Nyakawe ni nyina. Akawere ni akana, Nakawere ni mama w'umwana, Sekawere ni papa we. Amen. Nanjye nishimye cyane kuba naje hano muri baby, nkasanga n'abandi hano. Badaterura sha. B'ibisaza. Ubwo ndumva ari abantu. Yes. Nanjye rero nishimiye kuba muri uru rugo hari ibintu bimeze binezeza. Amina. Ubundi hari ibintu njya notinga muri agenda, ubwo ntayigendanye, ningera mu rugo ndahita nandikaho ngo family. Eh? Kubera iki? Nkunda igihe cyose nshobora kugira gutya nkavuga ngo ngeze ahantu, narangiza nkahasanga abantu. Yahuye n'abana. Ntazongere nagaruka nkahasanga nkongera Yahuye n'abana benshi. Iyindi party ukisege bishatse kuvuga ngo abo bantu ni inkingi z'iki? Zo ku mutima. Rero ibi biberetse ko inshuti nyanshuti z'umuntu ziba zigomba kuba hafi ye, ariyo mpamvu mwese muri aha ngaha. Ushaka navuga ngo muri inshuti ya Yesu, yego. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma tugeze. Amen. Amen. Umumama w'abana bane, Amen. Abafite famille nini, ubundi famille iba nini bitewe mu buzima. Urugo rubayeho neza, menye ko utiteye ku mugore wawe, ntabwo ntabwo rero nkunda abantu babikora neza. None ni ibintu mu macouple make tuka murabona. Nyabo situka. Shituka ho. Kiwede. Shituka kitu. Kiwede. Araho gutya. Baruya. Nturi mu mugambi agiye. Ari mu biki kawuwa yangwa yaku. Uwo ari we. We, nyabo. Uyu mwana asigaye avuga. Imana ishimwe cyane. Rwose iby'Imana yagize ite yahuje. Yego, tugeze rero bw'iri couple nkunda cyane. Aba bo beza wagira ngo ni intanga. Korari imwe, umunsi umwe, mufanana, banange munekana. Banaba hamwe. Munabaha mu nzu imwe, icyumba kimwe, uburiri bumwe, ishuka imwe, mélange imwe.